amagambo avuye mu kanwa ka Bushali murayumvise bitwe muramwumvise nuko ngo aba nibo ni mbwira ko si wa mukanya ruko nenga diaspora we no brainer si wa ruko nenga diaspora ngo ntago bitabiriye igitaramo kizi nyagasozi wahera hehe witabiriye igitaramo cy'abantu baza hano bagatukana gutya abisazije muri nimbwa wumve mumubere mu nyumvire discipline ni hafi yo ariko mani muri nimbwa muragaswera abanyoko none se uri ku mutinga wumve uzukuri ikigo ongera tukana umva Bushali ni ukuvuga ngo ikinyabupfura urashoboye ariko ntushobotse ibyo nibyo tubyumvikana uko ariko bimeze urashoboye ariko wimumanura Bushali ureke ugerageze kuvyumva ntabwo tuvuga ngo tuze ngo tuterure ibintu no baravuga bati igitaramo Bushali na Bitre bageze mu Bufaransa baririmbiye abaserivere ntabantu barenga 20 bari mu gitaramo izo komeze nganji wa mutize mike yawe gatoya nganji mbitiyo mike gato so okay kugira ngo bitaza na mama yiko ibyo ngibyo Bushali impamvu tuba twafashe uyu mwanya ntabwo ruko abari imbura mukoro ni izina mufite ni ibyo mwakoze niyo mpamvu abantu bazano bakabavugaho ni stage name ya Bushali ifite aho iri nuko izwi so iyo tujagara tukabakora comment buretse gato ntabwo twajya gukora comment kuri ne porte ki ni gifite umuntu uri hari so tugire igitaramo cyagenze gito ariko se uyu nganje bitebye So Bushali ibyo ngibyo bibaye turavuga ati no ce n'est pas possible byagenze gute ni gute aba bantu bashobora kujya hari bikagenda gutya Bushali ntawe yafashe hari hanyuma kubivugaho uyu ngwe azavuga ko tuvuga ibyo tutazi platform social media amafoto yagiyeho nibyo batweretse bibeshye mu majambo none se aba papa mushinzwe iki muri rusange gushyigikira umuziki cyangwa kuri mama ubwo ariko mabere unyumvire vrema kanze nkubwe Dr. Nganji ngo the last warning ndahita gutubura mute your mic none se ubu umva rata busha umva ariko no se niba tukubajije aha none niba ntacyo dushinzwe ndakubaza niba ntacyo dushinzwe urimo gukora iki hano ku bantu badafite icyo bashinzwe seriously kuba turi kukubaza ikibazo nk'abafana bawe nibyo ushaka uwo musaza uri kuvuga ngo erto amanuka kavuke muramfasha guhostinga space manuka muvuga ntawe bahaye ijambo busha Godfather we uretse gato musa niba urabaza ngo dukoriki ndakumva oya Godfather nge ntabwo nkora umuziki basindutse ase wanyera location yanu herereye wanyera location jena gura urashaka kugira ngo gutoresha igiceri urashaka gutoresha igiceri ndakubaza ikibazo cyo kundi igitaramo cyagenze ugakwepa ukanzana mu bindi ntabwo njyanga ngo mpangana guhangare igitaramo cyagenze neza oye igitaramo cyabereye wabibwirwa n'iki wari kirimo niba udashobora kuvuga nta n'ubwo uzina location hano wakoreye igitaramo se ahubwo se kuki uvuga ibintu utazi ndakubaza nta n'ubwo uzina aho location mubabarire munyumvire nta n'ubwo uzina aho wakoreye igitaramo kandi ari wagikoze mana yanjye none se wowe kuki uvuga ibintu utazi ngo abantu batiriho comment reka mbabaze ariko se kambabaze busha muzakora umuziki gute abantu batawushyiraho comment yaba muri negativity we cyangwa muri positive we kubera ko mudashaka abantu bakore comment byo mama mwakoze comment ngiye kugana nawe inshuti yanjye
Urumva indaga gakora wenda nyoko umva oya muswa miote ndabamanura umva wacyohewe mwamburwa bahanze ico twabonye mukora mu Bufaransa we bushari n'izindaga gakiciro nkeya mufite ari ba mutabonye abantu mutumagura ibitabi niyo ba mutabonye abantu feedback muri kuduha nuko uzanga gutukana urumva nuko uvuga ngo successful yawe mute your nonsense mike. None se papa ushinzwe kwa mama zitari ushinzwe kwa mama z'umuziki ntabwo ndi so ntabwo ndi so I'm not your father gahambi sindi so manzu nyumve mwicare mwije umugani wa wamugabo uranyumva ni gute mubare munyumva manzu dufite mumve discipline yabo ni hafi ya ntayo uyu muntu yagera uyu muntu niwe mwambwiraga ngo yari kubona audience ijya kumva ibyo baririmba mwumva abagabo ari kuva mu kanwa kabo aba nibo bahanzi dufite. Ako bwari sazije muri nimbwa. Wumve? Mumubere munyumvire. Discipline ni hafi ya yo. Ariko ako mani muri nimbwa muri nimbwa muri gaskera abanyoko. None so uri ku muting. Wumve? Kuzukuri ikigo. Ongera tukana. Mamubije. Umva muri umwana wabonye. Aha. Umva ubushari. Nukuvuga ngo ikinyabupfura urashoba ariko ntushobotse. Ibyo niyo tubyumvikana uko ariko bimeze. Urashoboye ariko wimumanura mureke. Wimumanura mureke yimeni nda. Mureke twumve umuse. Mureke. Nwese kuntuka kuko bizi kuntuka ari cyo byankwara. Mureke. Nukuvuga ngo aba bantu uko mwuko. Ikinyabupfura ni hafi ya ntacyo. No bongera kumanuranya. No Twitter reka baraskwezanya. Bro, abandika nabi. Twitter baraskwezanya. Uko ni iki kinyendaro nacyo? Kikundisha mama sibyo. Ariko nje nacyubashye nganje. Oya nganje nacyubashye nje nyiskweje kiri umuna cyanyina. No brand bongera kumanuranya neza se. No brand bongera kumanuranya naso uyu muskweranye. Bongera kumanura no brand amureke. So urumva rero icyo ndababwiraga. Umuninya kuki muninya mwarisazimwe. Umva. Ase mwebwe mwatugize sije kuva ryari. Bitre azahora risije yanyu kugeza ryari wanje. Umva wa buroro wagiye gushaka ahantu pundo umutwe ko ahantu wa uvanye uvugana nawe wa mugingo ahantu wavanye umutwe kwa mama wa ushari wa Max we nakino cyakuvugana nawe. Ufite agasura katazwi uri nyangarwanda. Ibintu byose ukora wanga abanyarwanda usebye rubyiruko. Betray your nonsense Mike ntakintu uvugana nawe. You are not my level. Ndavugana na Bushari wowe genda ugende bakubene uri bagutoza igiceri wowe nta kintu ubwirwa ufite ubwira abanyarwanda ceceka uzibe mvugane na Bushari ufite izina ryamenyekanye wewe urahurasabyiza kunkora indirimbo wongere uje muri studio ukore izindi ndirimbo ubone hit reka mvugane na Bushari wowe nta kintu uvugana nawe wabusawe so tukira aha ngaha rero icyo tuba tuvuga nk'izina Bushari bitewe ntimwongere kumushyira muri ntuza bitewe ntimwongere kumuvuga bitwe ntabwo ari umuhanzi uyu mumureke mu mujyanire kure icyo tuvuga turuva kuzina nka Bushari minister ashobora guhamagara akavuga ati okay uyu muntu bitewe na audience afite bitewe n'uko abanyarwanda bamubona bakamwakira muri ministeri Bushari akakirwa biba bitangaje kubona Bushari yurira indege akajya mu Faransa memory tubonye akaba ariyo kumubona ari kunywa ibitabi ku kibuga cy'indege gusa igitaramo kigaferinga ntitubone tugire feedback tubona nzima nk'umurapere tufite mu gihugu apeperushe bendera twabivugaho bikazana offensive warangiza ukanzanira bitwe ni iki bitwe ni gisupusupu neza bikarangirira aho ngaho hanyuma mundebere umuntu udafite ikinyabupfura hafi ya ntacyo bita ngo ni bene nganje wakabaye aza akavuga ati igitaramo cyabaye nibyo atiriste n'umuntu uri mu Bufaransa mugaruke reka nibinizere kutamusohoye bino brene. No brainer ibi bintu koze kanze nkwambure ka nkwambure ko host we ni ndugura gusohora abantu Ben Nganji wa musohora iki njewe nigize manura umuntu numwe wa muswa Ben Nganji musanze muri ntuza mwamusohoye kuki mu musohora namugaruye ende wa manuye umuntu njewe nta n'ikintu ndi gukora urumva rero nicyo cyo tuvuga mwababonye abahanzi dufite
mundebere mwumva amagambo ava mu kanwa kabana aba bantu ninde muntu wakohereza umubyeyi ngo bajye kureba izi nyagasozi ninde amagambo avuye mu kanwa ka Bushari murayumvishe bitwe muramwumvishe nuko ngo aba nibo ni mbwira ko siwa mukanya ruri kunenga diaspora we no brainer siwa ruri kunenga diaspora ngo ntago bitabiriye igitaramo cy'izi nyagasozi wahera he witabiriye igitaramo cy'aba bantu baza hano bagatukana gutya harya ngo niko guhanga ngo niyo hip hop ari kintu utabonye ariko jewe ibi bintu ehana no abanga bani ko bisanzwe nukuvuga ngo rero babare turebe hari kintu warumvise ariko Bushari yagushubije bro yakubwiye ngo njewe amahirwe mfite nabonye visa sinzi niba mwumva ariko musanicya vuze niba target ye yari visa no kugenda target ye yari visa mumuzana mu bitaramo nta gitaramo yagiyemo nashaka hure nawe baganire nkuko bari kuganira gutya Bushido yabivuze yakubwiye abantu bahiza amaviza bakayabura kese niba utumvaga igita umusaza icyo ashaga ni visa iri muri passport ye that's it mwimuzana mu bitaramo abikubwiriye hano akubwiye ningero z'abantu bahiza amaviza kera mbere ye bakayabuze tuvuyemo mana sinze ninda babajama nabo bari ariko buri umusaza bababwiriyemo ababwiriyemo niko abara ariko kutubwiriramo ariko ngiye n'ibyo mbabwira ndi bakabyitirira umuziki ibingi n'ibyo byica umuziki none se wigeze yamamaza wigeze ubona Bushari apostinga kuri platform ze kino gitaramo warabibonye ibi ntago byica umuziki byica hip hop mana niyo mpamvu yine hip hop nyine narakubajije no brena nyumva wigeze ubona Bushari apostinga kino gitaramo cy'Ubufaransa kuri platform zize nuvuga ngo ni visa yashakaga nkuko abitubwiye ko mwagiye mwumva mana ntabwo Bushari afite platform nini mu Rwanda niyo mpamvu Godfather ari kumutindaho akana tukana abandi Bushari ni umuhanzi mukuru mu Rwanda wabyanga wabyemera iki gitaramo wakimutumiyemo yenda nubwo uno musaza Dr. Nganji injiye nabi ntabwo nzi niba ari we wamutumiye cyangwa ari producer we ari ko gare wa mukuri bafite visa ya Pan African nyine n'icyo ndi kukubwira gitaramo ni Africa Fest sibyo ariko baravuga kubwira mbwira abo ntugenda nabo nzakubwira uwuri we babarira wumve ngo niba ari Ben Nganji ngo ni doctor nta doctor ni doctor mu gutukana ngo difa kuki utumvise icyo Bushido yakubwiye yakubwiye ngo ni yashaka ngo ni visa azikubwiye ko ari visa bashaka gatanga just family ngo ndibigeza mujyana mu bitaramo rero mwimujyana mu bitaramo akaririmbira cyakora music y'abamateri niba umuntu agitekereza ko visa umuntu w'umuhanzi ntago wavuga ngo wabonye visa ngo nicyo ni se visa na achievement kuri bitwe ntabwo ari achievement se none se niba Brian amaze kujya Europe inshure byiri none se ariko ntukagira ibintu bitagiranye urafata bitwe umugiranye na ntuza na DJ Brian kama wameane nawe reka ibyo bintu urashaka gufata DJ Brian ukamugereranya n'izi nyagasozi so wiyumviye amagambo abavuye mu kanwa uyu nguyu ngo wagiye ubahagarariye ngo niba ari doctor uyu ni doctor mu biki babarira unyumvire frame uyu ni doctor kubwiye ko Beni Nganji niba ari Beni Nganji wamutubwiye gatoya Dr. Nganji ko muziranye turabona tuvuge n'umuntu tutazi oya Nganji ni aba mu Rwanda aba mu Bufaransa ni producer wa Nganji niwe watangiye Kenya Strap Movement mu Rwanda niwe producer watangiye kuyikora niwe wazamuye Bushari banubana bose byose ni kabagira Kenya ufura cya hafi ya ntacho bakuriye mu baboko mabi urandebera iki gihomora none se muramwumvisha amagambo ko ntazamutse burera kugwiza ukuri ibi bavuga ngo mbwira ugenda nawe zakubwira uri we exactly urabona ahantu mu baboko ba Bushari bakuriyemo ikinyabupfura gikeye ababitwe bafite murabona ahantu cyavuye ni mu maboko y'ungu y'abazamuye tutanganja bakejeri man no break niwe niwe producer wa Green Ferry nyine barajyanye bururanye indege bagiye ari team nini bagiye ari team nk'abantu batanu batandatu none se kucyari gusakuza mbere y'abahanze nanye ni by the scene nyine narinzi ko agiye kuza wenda ka umva bitwe dore ngo uzi ko ari we wari kuza avuga ati basa ni mumbabaye reka nubwo bitwe ntamwemerera urateka abazi ariko wese bibaho mwivugira mwe ngo katsindwa mwe muceceke nuko uvuga ikintu mbabwira ni kimwe nubwo bitwe ngira mbona nko muhanzi arondogora kurusha kuririmba
wekerekana bino ko wenda akora akantu katambuze reka tubyihorere ariko naho numuhamirimbi mwana wivuga ngo nagara umusore uyu musa afite mine bro tugende gake tugende gake nukuvuga ngo bango bitre nawe umusore ndakumanura umanure nge se numanura ari kibazo naguhaye umwanya reka mvugiye hanyuma noneho mwumve point yange ahubwo igihe aho rero uvuga ariko se bite byawo nukuvuga ngo ugiye kureba nka bitre na bushari urimo kunyumva mane mito make mane bitre na bushari at least muri hip hop afite izina bro tureke gukoresha amaranga mutima afite izina urimo kumva ariko ibi bipeti ntabwo bisha ngo bisho comment ngo ya ngo nibwo ashaka ku appreciating ibyo nkora ngo ntukamvuge mwo kavugisha induri birenge mwe nitutabavuga nitutaba tugomba kwavuga muri negativity no muri positivity ibi ngibi biri mu bintu bigomba kuba boosting cyangwa bifite umumaro kubavuga byaba mu byiza cyangwa mu bibi urimo kunyumva so kumva rero ko wowe tuzaza twa appreciating ibyo wakoze kandi mikoranya hafi ya ntayo cyo kibazo tugaruke kuri uyu nguyu rero nani yingirwa muvugizi yabakoreye kuba dushobora gufata umwanya nk'uyu nguyu tukavuga kuri izi nzererezi ntabwo bakaba bifata offend tukaba kumva ko no turabavuga kuko muhari ibikorwa byanyu bituma tubavuga kuba dushobora kuvuga bakazana rumaze bavuga ngo mu Bufaransa bakoze igitaramo nticyagenda neza it's the good opportunity yo kuza kuvuga ati you know what ibyo twakoze cyangwa rumaze ziri kuza no igitaramo cyabaye successful cyangwa impamvu bitagenze gutya nuku umuntu uri Belgique umuntu uri muri Germany akavuga wow those people ariko subundi uwafata abantu kuko kubavugaho mukiri muri trip ni amahirwe kuri mwe twabavuga neza nabi ni amahirwe kuri mwebwe kuko izina ryanyu turi kuri marketing ariko aba batibi bakora hip hop ariko napfuye na bitre mbere ntibashaka kugira ngo ariko yavuye n'umufana ntabwo bashaka kuvugwa barashaka kugira ngo babavuge baba appreciating gusa it doesn't work on that way ntabwo ari kubikora ntabwo ari kubikora ntabwo ari bo bonyine n'abahanzi mu Rwanda bose nka bitre n'abafiki nawe nabahanzi bo mu Rwanda bose ntabwo ari ingano zanjye ari ugufana umuziki we ko nakabaye facing ibihangano bye nakabaye mfiki nawe ariho hava ikibazo rero murese twumve Dr. Nganji Godfrey we sandi nagarutse wamaze wagarutse niba ugarutse mfite mpuru ufite wongere umanuke niba uje utaje kuganira ukaba uje gusengana kuko twaje gusanga nta kijya bupfura ufite utubwo kugende mbere yo kuvuga tebera se yose kutembana ese kunde bayagiye akaba ari kuvuga yagiye so icyo nandi kuvuga ni iki ngiki izi ngimbi ikintu bagomba ku acceptinga niba baba buri none ndebera bushari vraiment bushari ni umuntu wakabaye avuga ngo ara appreciating kubera yabonye visa agatanga example ngo kuri just family ngo ntago bigeze abona visa mu buzima bwabo kuburyo bushari yumva successful ko baye successful kuko abonye visa imutwara mu Bufaransa wacyohe wamaze kurenga visa wakahabirwa we uri izina rikomeye ntago wowe ikiguzi cya wari visa ntabwo ikiguzi cya wari visa wakabaye unayanga niba ubona ibyo niba nta musaruro uza niba ntatafari biza gushyira ku muziki wawe none kandi ugiye mu gitaramo kitazaya muri seve yawe wowe bushari ubwo urukumva iyo visa ikumariye iki wabonye visa ijya mu Bufaransa inzozi zawe ni ukujya mu Bufaransa cyangwa inzozi zawe ni ugushyira itafari ku muziki wawe n'ibihangano byawe twabivugaho tukava ko igitaramo kitagenze neza kugira ngo uze ngo unashimire niko byagenze ngo hari abatarabonye visa ibi ngibi rero nibyo mbabwira aba bantu dufite cyangwa aba bantu bagaragara ngo bagaragara umuziki ni ikibazo gikomeye mbabarira unyumvira ngo aya maboko yakuremo ya Ben Nganji nubwo nari kutubwira uyu nguyu murumva ari umuntu uyu Ben Nganji uyu Dr. Nganji mumbabarire munyumvire ikinyabupfura hafi ya ntacyo mayibo bigenda mu muhanda twemera ko abahanzi baba bafite stress nyinshi n'ibindi byinshi baba buringa baba bakora ibintu byaribyo byose nk'iki ngiki kiba kiri undercover nta umuntu muzi niwe wakabaye aza agafata izina akarihereza image nzima muri abahanzi yajyanye nabo ariko ni igihomora no kurusha bushari no kuri kw'Imana Ben Nganji shame on you niba ari Ben Nganji niba ari Dr. Nganji mumbabare munyumvire bushari felicitation your dreams comes true wabonye visa ijya mu Bufaransa kicucu gusa nta wowe izina ryawe ari visa ijya mu Bufaransa no kuba minisitiri ashobora guhereza audience ni ikihe gikomeye of course ni minisitiri wagwaye audience ukagenda isiga kubona ariko wowe urumva successful ikintu gikomeye wageze aho ngo nokwagiye mu Bufaransa urahita uhinduka umwuzukuru wa Mitera warangiza ukaza muri space ukaza gutukana ngo wafate ijambo bavuga mufuki
Mushido ndiri kubijambo nibi. Mushido ndumva kuri kutwumva bro. Ntabwo twa kwibasiye hano. Uje gusaba imbabazi ngo tumure. Ntabwo nje gusaba imbabazi ariko ari. Bushari nta kinyabupfura. Ibigambo bivuye okay, ngaho ngaho ijambo uno mujyama witwa Vivid. Aravuze iki? Ibyangira byanze. Vivid. Byo kuza kwitse. Vivid. Akintu twesekiza kuri Bushari ariko mugize no brainer. No brainer. Nabizi wowe uhora kubeza. Reka twe manager Vivid man. Ngenzi nawe ni manager reka twumve. Ntabwo ndi manager. Okay, nitwa Vivid Ngenzi. None kubifite kuri ntuza yawe niba utari manager ukora iki? Ntago managing abahanzi ndi manager w'ngora ariko ntago ndi manager. So je nashaka gukora intervention ntoya cyane ba Bushari bazi Paris nari mpari ariko wenda uri Paris wowe muri ko nyuma sane ndakumana turakumva okay jewe na comment inze ku kintu kijyanye na communication wenda baza muri shayo ntago ari space ijyamo abantu benshi bagira amasara atarenze abantu 250 successfulness yari kureberwa ku kintu kijyanye wenda aho bakoreye performance hambere ese abantu bitabiriye kuri level ingana gute wenda iyo event yabo ikurikira yabereye rireyo nge ntago nayimenye ariko ikigaragara iyo urebye hari umuntu wagikomojeho iyo urebye kuri social media platforms zabo nta byigeze bijyaho kuri yaba ari Instagram cyangwa iki ariko yaba ari Bushari kubera ko na Ishkeve ibanza yari ari hano nawe nuko jyewe n'umuntu wabimbwiye yuko baje ni n'umufaransa nta nubwo ari n'umunyarwanda n'umufaransa wagiye no kubareba which means bafite audience wenda icyareberwa hamwe nuko communication yagenze itese abantu babimenyeshejwe bate kuko nacyo kijya kiba ikibazo nk'iyo umuntu ari gutegura igitaramo ariko akaba atari kureba wenda market yagiye gukoreramo ese abantu baba communicated gute hanyuma ikindi gihe navuga muri rusange music industry yacu ntago abantu bayifata nka value chain ngo bamenye ngo umu artist akora iki umu producer akora iki umu promoter akora iki kugira ngo barebe ko iyo ecosystem yose yakorana kugira ngo umu artist atere imbere nka Godfather yahoze avuga kare ngo nk'aba rappers nk'abari muri ntuza nk'abari muri Tuff Gangs cyangwa iki ariko iyo urebye nuko music industry yacu kubera challenges zagiye zibamo aba artist bagera ahantu kubera ya value chain batayikoreyemo bikananirana bigacika kubera iki kuko wenda atagize manager ngo amukurikirane arebe ntuza image ye muri public imezite kuko iyo abantu bakonsoma umuziki bakonsoma na image y'umu artiste bakonsoma ibyo byose rero iyo utabikoze neza birapfa hanyuma ugasanga kubera ko twebwe nta n'abartiste tugira bakomeza kuba muri generation zitandukanye usanga kenshi habaho na conflict de generation ese jyewe ndumva nde ugasanga wa undi wari unukeneye no kumva ntabwo yakomeje cyangwa n'uri kuzamuka nawe ari guhura n'ibyo bibazo byose no ku marketing bikaba ikibazo so ntekereza rero ko ari ubu buryo twakarebye ibintu mu buryo bwagutse hanyuma n'abantu ba supporting aba artist n'umuntu yababwira critique ntibayifate nk'ikintu kiri personal bakumva yuko wenda hari abantu bari bari kwibaza ibiri kuba ikindi hakabamo n'ubworoherane kuko niba umuntu ari kuvuga ku kintu ukumva ntikikunejeje wakabaye uvuga uti wenda gye si uko mbyumva ariko ntihabemo confrontation kuko iyo abantu badasupportinganye hano iyo urebye izindi communities nk'umu Senegal yaje kuririmba hano nk'umuntu wo muri Cote d'Ivoire yaje kuririmba hano cyangwa abandi bantu abantu barahurura nyine n'amastade hari aba artiste hano buzuza amastade ariko wenda iyo level ntiturayigeraho ariko ntibishobora rero kubuza uko umuntu ari kuzamuka yakabaye afite audience yiwe agira n'uburyo ayijera kandi hakaba n'abantu mwavuze nko kuri diplomate ariko diplomate yumvise style iririmba nka style ya MC Solar ariko MC Solar na n'ubu ngubu asohora indirimbo zigurwa ariko nubwo wenda atakiri kuri hit cyane ariko abafite audience ya cree kandi ikomeza gukonsoma ibyo ngibyo akora wenda nibyo navuga muri makeya hanyuma ubwo n'abamujyanye nyuma kubera yuko baza muri shayo yari collaboration ya Ministeri y'urubyiruko na ntuza n'ubuhanzi hamwe na Institut Français
biba finance na AFD ni Agence Française de Développement ni bimwe mu masezerano u Rwanda ruri gukorana n'u Bufaransa rwo guteza imbere inganda ndangamuco creative industry hanyuma nabo ba artists niko bari baje kandi muri shayo kabisa abantu barabyitabiriye nkurikije ko urumva nge nabyumvanye n'u Bufaransa niwe wabimbwiye ko yagiye yo nubwo nge ntabashije kujya yo kwereza indi gahunda urakoze. Okay, ndashaka muri byifuto iraho hejuru aho twa turi mu Bufaransa kandi nawe ntabwo tubwiye kutagiyeyo murebe iyo foto iraho hejuru abangaba ni batubwira ko ariko byari byifashe wabonye ko Bushido yagarutse amubonye so niba tubonye ifoto nk'iyi ngiyi uyu musore abisobanuye neza cyane niba tubonye ifoto nk'iyi ngiyi ntabwo ntabwo Bushari ari izina rigomba kurenzwa amaso uko twavuze kuri Bruce Melody na Element bari mu Bwongereza n'ukuntu baririmbiye abantu batarenga nabo bangahe ibyo twabivuzeho ariko aba barapere bacu ntabwo nuvuga ngo bahora bameze nk'abantu bari mu ntambara nuvuga utuvuge neza nuvuga nabi turakwataka that's the big problem we have nuvuga ngo niba tubona ifoto nk'iyi ngiyi mbese nkubwire Godfather tugende gakeya waje nabi tukwakiriza umuriro waduhaye Namuriro umva ko nubiye ago bintu babigomba kugenda gutya Vivardi asubije ukuna agusobanuriye uh-huh. Wabyumvise na cyane nabyumvise cyane uwo ni umuntu uba washatse amakuru wabyumvise babare nyumvire frema aha no umuntu uba washatse amakuru apana kushaka urumba Mugira bayikuyemo ubanduvuge. Vivaldi ni umuntu ubu uzi nyine ibyo bintu agwaye n'amakuru. Tanga view yawe pretty yawe kuvuga ko byo Vivaldi avuze. Uri kuza guhangana tanga point yawe. Nkawe nk'umuntu wari kuri tele. Ubanza gira atari ku Godfather. Genda gake. Ngomba mubwire ngagwaye amakuru yose. Nganji. Reka ngwe. Nganji genda gake. Nganji. Biroroshye cyane. Biroroshye cyane. Urimo kunyumva? Kuza mu ijwi rituje nk'ukuje. Kubereka iwe tumwumvishe uwari kuza ukavuga ati rero ni byiza ko muri kuganira kuri iki gitaramo cyabaye ariko uko si ko kuri mufite amakuru atari yo amakuru naya sibyo turi kumwe none aya makuru by the way buretse aya makuru ari ku mafoto baravuga ngo ntabwo ifoto ibeshya aya makuru ari ku mafoto twashyizeho reka maze gusobanure ibyo ngibyo ukabikiriyaringa nk'umuntu uri kuri tele niko bigenda apana gusobanure Godfather reka gusobanure neza utuze wumve neza urumva yego ntago success y'ikirori uyigendera ku bantu baje yego urumva ugendera kuri visa mahabu na noye ntago ari visa visa nta nubwo ari n'ibintu birenze nta nubwo ari natwe twaje kuririmba twenyine hari haje n'abandi ba artiste benshi uwo ntongere kwishyiramo ko ntago uri umuririmbyi komeza oya ariko nyine ikibazo cyawe ni icyo ngicyo rero urumva nk'iyo komeza uduhereze imaje y'iki gitaramo ntabwo iri constructive ntabwo uri umuntu turimo kuganira wumva yuko ari abantu turimo gutanga ibitekerezo bizima ni ikibazo nge nazi ndimo kuvuga ntabwo ikiganiro mwashizaho ngaho ntabwo ari ikintu cyubaka abahanzi cyangwa kariyeri y'abahanzi nyarwanda ni ikintu kibasenya ukuntu mba murimo kubavuga ukuntu mwavugaga ba Kevin Kadekare muvuga mugaruka ku bandi ba artiste bose ni ikintu kigaragaza yuko umu artiste yari hirinza akora ibintu byiwe so undi muntu aturuka ari ikantarange sakora umuziki nta kintu atanga nyine nk'itafari ku muziki akaza senya ibyubatswe sinzi nimba nuko babyishyizemo ntabwo ariko babimeze niko biba bimeze ukuntu igihe cyose numvise conversation zawe habarimo gutebya bro habarimo gutebya ntabwo gutebya reka ze musubize nganje kankubwire ikintu kimwe ntabwo gutebya gutyo uretse gato nganje kankubwire ikintu kimwe sibyo aho ngo nicyo kibazo kibaho buri muntu agira stera kuramwo ibintu ndi mu bantu ba promoting umuziki kandi nka promoting ndabikora pe mbwira mu buhe buryo wa promoting ndarimo umuziki nyarwanda ugatera imbere ukabona iyi promotion niyi ni promotion nganji nganji reka noneho tubitware muri ubu buryo sibyo duhe update nk'umuntu niba ntacyo bigutwaye bivaneho iyi image mbi ya twazanye turimo gusenya noneho tumaze duhereze update y'igitaramo ukuntu cyagenze
bivane icyo giho twashyizeho hanyumuze unenge nyuma ikibazo urumva umuntu yaguhaye Vivadi aguhaye amakuru yose ntabwo yanyoye itabi uyu nguwe ntabwo yanyoye uretse gato uyu nguwe ntabwo yanyoye itabi ariko wowe ufite amakuru no kumurusha kuko wowe uri kuri te abirijemo guteko urumva niba uyu nguwe nk'umuntu usanzwe ashobora kuza akavuga ugerageze unyumve ashobora kuza agatanga update nzima n'utabashije no kujya mu gitaramo wowe wari uri mu gitaramo ukaba udashobora kuza kuduha update nyine reka ngusobanurire urakoze cyane yego iyo foto se wayishyizeho cyane igitaramo cyabereye ahaganaye ariko se uri muzima ndakubaza umbaze uri kuri tere turashaka ndakubaza umuntu wazanye amakuru aho ngaho ugomba kuba ufite ikibazo baririmbye muri uno mujyi baririmbye mu gitaramo kimeze gutya amakuru yihorere duhe update amakuru yihorere babarire inyumvire amakuru yihorere uvane ibyo batari gutanga amakuru yireke ifoto yihorere duhe update igitaramo mwagiyemo cyagenze gute that's it thank you nago twagiye mu gitaramo kimwe atubitubwire byose ibitaramo icyo dushaka nuko ifoto yihorere amakuru yihorere erega ikibazo ngewe ikibazo mfite cyambere urumva niyo mpamvu mbanza ngakubaza icyo ni cyo kibazo rero ufite ntago turi muri deba turashaka update urabaza ibiki twaguhaye umwanya ibyo twavuze sibyo yes ntabwo ari byo wowe uri kuri tere duha amakuru yihorere amakuru twavuze hano siyo twabatwibasiye abahanzi yego wowe uri kuri tere clearing utubwira uti ibitaramo nako wabyise byinshi fungura wavuze ibya Vivid yavuze bisubiremo nk'umuntu wajyanye n'abahanzi baturutse mu Rwanda betray Nabushari n'abandi bose mwajyanye bavuge utubwire uti amakuru mufite siyo dora makuru ari kuri tere yajyanye n'umuhanzi ntabwo yajyanye n'abahanzi reka kuvanga ibintu nawe buretse nawe yajyanye n'abahanzi bangahe ko yajyanye n'umuhanzi umwe bitwe Nabushari bitwe n'umumotsi Bushari n'umuhanzi bitwe kandi n'umuhanzi w'umuhanga w'umuraperi atabariza ko twagiye ugiye kumuvanga noneho doctor rero so doctor ngaho fungura mike yawe uduhe update twebwe ibindi byirengagize bro ntuyiduhe twebwe yihereze audience y'abanyarwanda 500 hafi 500 bari maha bahe update babwire ati byagenze gutya abana b'abanyarwanda baraje baduhasho twari ibyantu naha bigenda godfather upfa kutanga kuri urumva nimba nta kintu upfa na bitre urumva mufiki kuburyo wowe mu mutima wawe akumva yuko anytime ikintu cyose nta kintu cyava cyiza kwa bitwe kuko ibyo bintu mani heti kandi reka tusukure umutima wawe uruhuke nimba ufite urwango nta rwango ntabwo ngikiriringa kakanye reka na ufite urwango cyane okay genda gake ngusubize ntumbajije ndakubaza ikibazo kimwe urakoze cyane reka ngusabe uburetse gato reka ngusabe umanze uduhe update y'uko igitaramo cyagiye ndahita ngusubiza turabirangirizaho mbereza update y'igitaramo aho si kutagenze ubushaka kudictinga umuntu yakubaza ntabwo nyumva ahubwo kumbera gusubiza gusa ndagusubiza kandi nkwemere kugusubiza godfather reka ngusobanure oya godfather wareke nkagusubiza sande by the way ndaretse ikiganiro kugira ngo ibintu bigende neza kuko nacece igihe kinini reka mbafashe ibintu bigende neza nobre agiye kunsubiza nganje muri kare oya mureke nimbafashe mudareke yo kuganje nakubaze ubundi reka mbafashe mvugana mureke gato ndi gute twara nganje bushara hari nobre nganje oya nganje ni producer wabo kandi nta kintu nyine bakora nganje atabahaye gwa nobre urabizi yo uranze kera wowe muri aba ngabo abandi baceceka wowe wavuga byibuze ufashe moderate ugahamba we ibintu umuziki kera iki kibwa gifite n'agasuzuguro umva nkubwire oya godfather reka ngufashe ko nawe wavuze godfather nawe reka none ntiwavuze si wambwiye ngo ceceke godfather reka nange mbafashe ibintu tubikliaringe byose binarange ko nganje ngewe na babushi bose nyine ni abantu banjye godfather nawe uri umuntu wanjye reka njye mbafashe ibintu mbi moderating ubundi dukore sibyo ndashaka gusubiza umuntu w'ikinyamakuru mu ayo makuru neza kuko godfather na kinyamakuru kizwi akorera umva nkubwire niyo mpamvu atankoresha interview wambaza nkamumyotenge waba urorowe
gatfada bari cyangwa moderating nta kintu wa moderating kuri kwanza account yawe nayirukanye reka bushara vuge tongere kuvuga kuri konti ya bushara niba ushara atavuga tumu kugende gatfada bari cyangwa tugahabana makuru tukamenya n'ikibazo utanye na amakuru ya no bre gato no bre komeza uyu doctor nganje wowe afite icyo kubwira abanyarwanda ntacyo turamubwira tubwire update duhi gitaramo kirarenge uko byagenze kakakanja manwa ariko rero hari protocole buriya abartiste ikibazo kirumvikana ariko njye nyine nanjye nababwiye kuko batari kumva icyo kintu reka mbafashe nyine bino bintu ndumva ikinyarwanda ndumva ikinyarwanda icyo ni ikibazo gikomeye ibyo bintu nyine muri kuvuga mwebwe ndabizi ariko njye ibintu bano bagiye aramubwiye ngo nobre aramubwiye ngo ikibazo ufite ibintu bya gatfada abireke ntabwo ari uko bigenda niba ari dogita ihangane ngo tugende nobre sande ngo yari afite uwone yakuvuyemo ndakumanura gatfada ubundi tushaka neza gatfada turakomeza wowe bite byawe twumvikane cyane tugende gake ni ukuvuga ngo gahunda ukuntu imeze mbere yuko njya gusubiza ikibazo cye mfitanye na bitre manza wumve mani bite byawe ariko bitwe n'umuntu w'umugabo dufitanye ikibazo twakirangiza urukumva ndakubaza uko igitaramo cyagenze gifitiye abanyarwanda akamaro ukazana ikibazo cy'umuntu ufitanye n'umuntu ikibazo ku bantu b'abagabo babiri niba ari ikibazo cyanjye na bitwe ndashaka kugisubiza umuntu ukorera ikinyamakuru kizwi wowe rega ntabwo naguha amakuru ni kontenti ufite yahese waba urorowe ariko siko nabwiye kuko nagushaka ndongera kukuzamura ariko busharaje kuvuga muri akawunti ye wowe yawe nayirukanye wacha bareza kuwafasha uruhande oya nta ruhande ngifata tega mase ntabwo amakuru bagiye kuduha amakuru y'ukuri igitaramo cyagenze aya hatanga genda gake amba gatfada bagiye mu bintu n'eso ndikukubeshya gatfada ndikukubeshya nuza poe frebre yawe yabonetse ukuntu itutukana ira nyine bidafitiye urabona rako busha unani we no brena urongera kumumanura ndakumanura urongera kumuzana aho nyumvira ngo kumanura ubwo niwe uri kumanura aho gukabinkira aho ndavuze ni njye umumanuye urongera kumuzamura ndakumanurana nawe umumanuye njyewe wumve ngo ibintu bya co-host byawe nta kintu byinshi ngaho tuzumve nuvuga ngo bimeze gutya ndashaka wumve ikimwaro kano kagabo gafite ngo arashaka kubitangaza amakuru none se nobrena niba ifoto dushobora gushyira ifoto aho hejuru murebe iyo foto abanyarwanda murebe ifoto iri aho hejuru hanyuma uyu nguyu ngo ni dogita ngange wajyanye nabo ntabwo ashobora gusobanura iyi foto hano bari muri iri haso niba tureba amafoto akavuga ngo byabereye ngo habaye ibitaramo byinshi warangiza nkamubaza ikibazo educated idiot yo kugira ngo insubize ikaza imbwira ngo napfuye iki na bitre muri kumva icyo kintu nkarangiza mukabikwepa ndabaza umuntu igitaramo naduhe update niba avuga ko amakuru turi gutanga atariyo turi kwerekana amafoto we yarangiza ngo mbwira ikintu apfuye na bitre is it that make sense nawe warangiza ukaza ukambwira ngo nimvuge ikintu apfuye na deep ngo ikibazo afitanye na bitre turi kwerekana amafoto tukaba ko igitaramo cyaferinze uyu nguyu uri kumwe n'agakanjamanwa ntadusobanure ngo aduhe update y'igitaramo akaza gusubiramo mu bya vivande si ibyo yavuze ko we atabashije kubisobanura nk'uko abisobanuye so mujye muri sekundi mbere y'uko batahaye makuru nubure no mu gikari waretse katanya bamuhaye arenze ayo barashaka amakuru n'ubishaka kurayumva nyine n'utabishaka oya wowe nubure oya nubure se njyewe yo take your time waruvuze aramubajije ati duhe update z'igitaramo umusaza arabikatira ahubwo muzana mu bya bitre noneho godfather aramubwira ati ibya bitre nabyo ndabigusubiza ariko banza uduhe amakuru y'igitaramo nyange ndababwira ngo mureke kuvugane na nganji njyewe na tv ngaho nimuvugane ngaho muzane muvugane duceceke mbabari ruceceke ngaho muzane duceceke ntabwo nyikeneze iriya koshodera fone mujye muva ku nyagasozi ariko waretse mane waretse reka babwire gatfada ngo ibi bintu waretse ko tumaze umwanya hano none se gatfada abantu badukurikiye no burena arabikora soze space gutyo nta n'ikintu bakuyemo ikintu bakuyemo ntibari bibafotoraho hejuru kuri dashboard iratanga ukuri ariko bari baje kubisobanura bayisobanurira nobre na wenyine kandi njyewe barabinsubiza ndabizi nababuze njyewe uko bashyiraho protokole turabimenya
muzane no bre muzane Godfather urumva naho kugira man relax ariko yakongera isukari imana wumvise hari ubwenge bwinshi afite nta bwenge afite ariko nyine ko badafite ubwenge ntago bivuze kandi ko isukari ya uri kuzamuka wowe imwongere kuba kwajyanye n'abahanzi mu Bufaransa yajyanye yagiye ari Kigali ngaho reka no bre na amuzane adusobanure ariko numva nawe ukonumva amagambo yakurenze yakanwa ariko ntago yaturenze wa muzane ariko ukaje kugira n'abagabo ngonga amagambo yaturenze wowe sobo dar kuba nk'abagombozi we ntufite ikinyarisho wa mugingo ngende umukobwa none nturi umugabo ngo hari ibintu byo gutora ibiceri ngo nibyo bigezweho busuguru kumva bene ndaje niba nganje no matatoresha no burera urumva no burera atakiri no burera ari gutora gure no burera bamutoresheje igikorodo abaze mwanje ntago ndi mugenzi icyo kiboro cyo gutora ibiceri nacyo kiranye bushari bushari bwa ko bakunamisha bagahita bucari bujari bucari ngo niyo terime no nizira ry'imari ibintu birababaje niba abantu buretse gato ngiyewe amakuru arenze amafoto n'ayahe singa y'amafoto yo mu Bufaransa singa ona yamanitse aho hejuru ntabwo muri abushaye na ya nyagasozi ngo abakiriya bari batarinjira ariko nantuka kusuri muzima abakiriya bari bari kwinjira sari yarakubise iruzura ikubita nibaduha amafoto oya reka no brena ababaze ni mu challenging iyi foto nashyizeho muduha andi mafoto none kandi ndakabaza uretse gato iyi rutumivu ndayibaza nti kwereke igitaramo cyagenze gute wapfuye iki na Bitray kitubwire tukirangize wowe uri umuhuza icyo napfuye na Bitray tuzakirangiza ugambirwa we subiza iby'igitaramo mwagiyemo cya Ferinze ngashyiraho amafoto nawe yakubwiye murasubiza ikinyamakuru noneho namwe muhangane yambwiye yaragiye gusubiza Godfather n'umwiruka yakugaza yaragiye gusubiza no bure na ubundi se Godfather kankubaze wowe tugize abakoste kugira ngo tubame amapoto hano nose ariko se ko nabantu bose mwabaze mu basohora ariko nyamara abantu bose urabari bufinze urimo urabinkiraho no brena ndahita nkwambura ko hose ntabwo ndumusazi uri muvinga abantu none nini bari muvinze uri kubinkiraho this is the last warning in your life ubinkireho ariko ubinkireho ariko muhe no brena umwanya kambereke wenda rwana namwe ndwana namwe iki muze muri aba speaker ni gute uziko bushari bamusohoye bushari ntabwo ari umuntu wo kuri muvinga my friend muze muri aba speaker cyangwa mugumi yo hasi ni gute mufata bushari mukamusohora square rimbye ni mwebwe muzamuke muri aba speaker mudafite access yo kusohora abantu mwo gahambirwamo byamusohoye banamvika umushaka muri ntuza ndamubora so icyo tuvuga ni kimwe mwiseka birababaje kwa mugende ingize mute urabona nta kintu niki na kimwe aba batime babwira abanyarwanda amafoto araho hejuru murayabona ntimuyabona hanyuma iyo foto irabeshya hanyuma ngo uyu nguyu nkamubwira ntitubwire dusobanurire igitaramo cyagenze gute ngo wapfuye iki na Bitray is it that make sense ntabwo mekinga sense ntabwo ariko bigenda nta kintu wabwira abanyarwanda igitaramo cya Ferinze bushara kifata ngo ko just family baririmbye bigeze babona visa wowe wabaye successful uko wabonye visa ijya mu Bufaransa nicyo gihembo ibindi byose ni igitaramo cya Feringa you are okay ibi ngibi byo tuvuga tukavuga ko nta bahanzi uyu nguyu reka mbe muretse urumva no brena ari kubikorera ubwere no brena ari kubakingira ikiba bakabasujya akabagira uyu nguyu ni ndonya ndikiye nawo iyo ntambara ntakundi tukaganira twigarukire mu bwongereza byagenze gute ibi bipeti ntago bishaka kugira ngo abantu babivuge baba bashaka kugira ngo bagende na pretending kuko bihorana mu ntambara ya hip hop bashaka kugira ngo bihangane n'umuntu wari we wese mu Bufaransa hagiye umuhanzi umwe ni Bushari hagenda n'undi mu motsi ni Bitray imwongere kuko no yaririmbye Bitray aririmbye Bitray ari kuririmba ryari Vivaldi fungura mike yawe
Yes. Baririmbye ahantu hangahe aba bapeti? Nako no kuririmba bagiye kubwanuka no hangahe? No, je performance yabo nzi niyo muri Shayo I Paris. Yarire ntago rire ni kure ya Paris ntago nigeze njyayo. Iyo giye ya Paris yagenze ite? Iyo ya Paris yagenze neza ko ngiye nabibwiye n'umufaransa wagiyeyo. Kugenda neza n'ukuye yaguhaye amafoto ngo yaduhe. Yes. No kuri social media platforms zabo yabona no kuri Shayo ariho. Icyo navuze jyewe wenda nuko haje kubamo kutumvikana twari kumva version ya Nganji igihe cyo navugaga unless habayeho kutagira communication nziza wenda ku bitaramo byakurikiye ibyo nabyo ni challenge kandi nanone icyo nakubwiye aba artist bacu nabo ntuza ecosystem bakoreramo rimwe na rimwe niyo natwe turi gukomentinga kuri ntuza kuri industry bakoreramo akenshi hajya habamo amakosa yo kuinterpretinga ibibazo bahura nabyo ugasanga rero byatumye abantu bakozanyaho so gihe cyo ari gukozanyaho urumva nka biteri yarapayutse itabi ryamaze kumubana ryinshi mu bwoko ariko nyine ariko ntabwo bitwe nta kindi kintu yavuga nose bitwe ubona yuzuye no godfather bitwe yamaze kuba contaminated godfather yamaze kurenga uruhombero rwo kuvuga Godfather giye cyo ntekereza urumva nkawe afite muri we rutwa n'umuriro utumwuka ahumeka nyine nkawe nka moderator sibyo ukuri kose buriya si ngombwa kukuvuga nawe hari ukuri ubuzi ariko ibintu biri general nibyo byakabaye bivugwaho niba bitre nyine ari guhura na challenges nk'izo zose so icyangombwa ni ukumenya ese izo challenge tukanabareka bakanazivuga bakavuga uko benterpreta ibintu buriya iyo umuntu ari kukubwira ikintu nawe nk'umu analyst wumva ukuri kw'ibintu uko bimeze na challenge bahura nazo kuko nanone nko kuza jyewe I got surprised yuko n'uwo mu Faransa yumva indirimbo z'abanyarwanda nta izindi promotions zabaye abo artist bataraza no guperforminga hano ni ukuvuga ngo hari abantu baba bakunda imiziki bakunda indirimbo zo muri region nubwo yaba ari Bushari yaba ari ba Ishkevin bano bose bakora Kenya trap nubwo baba bataririmba mu Gifaransa bataririmba wenda bashiramo Icyongereza gike ari kukumva umuntu ashobora gufata umwanya we akumva izo ndirimbo by the way jyewe n'uwo mu Faransa kugira ngo tumenyane twari twakoze presentation ahantu muri institute araza kubera yuko yakurikiye kuri social media platforms z'iyo institute aza kureba ngo yashakaga kureba abantu bavuga ku bintu bijyanye n'u Rwanda ko gemba muri cultural sector icyo rero ntekereza nuko audience ibashobora kuyigira pas nécessairement y'abanyarwanda ahubwo ni gute aba promoting ibitaramo byabo cyangwa ama events yabo ni gute baya promoting ntushobora rero kubyumva cyangwa ngo ubimenye ngo umenye challenges bagize ni izihe kuko hano nanone biterwa n'amasezon icyo gihe ugasanga wenda ntibatagetinze season nziza yo kugira ngo bafatishe audience yabo ariko nibo bari kubivuga tukumva version wa mugani iyi foto ishobora no kuba ari nk'ifoto let's say yuko wenda ari nk'ifoto nko nka kuri abivugaga babaye ari nka bihaso bari gukora bari gutestinga aba bantu bose bakaba bari muri technical team bari kureba ibiri kuba so we ntago dushobora kubyemeza neza kereka habonetse andi mafoto menshi avuga kuri ibi bintu cyangwa agaragaza iyi event yose in general ariko ifoto imwe nanjye ntago nafata conclusions aha rero kuba banyiri ubwite bashobora kuza ahangaha sibyo bakabona ko ibi ngibi amakuru ari gutangazwa atariyo sibyo uyu nguyu ase uyu ni doctor akusundi nta muntu nta mu doctor ushobora kuvuga ngo nk'inyagasozi n'ese wabagaruye muri space wabagaruye doctor mwabasohese mwabiginga mwe nyine wabagaruye kingira ikibaba ntabwo ngarura singarura inyagasozi nzigarura hiye n'abavanye muri remove gira oya makoze ndizanire nge godfather wacha barizako godfather aho uri kugenda ukabagira wongere basohere ndakwereka ariko ni cyane ubrena ngenda kwinjira ariko wibeshye ngongere ubagire ugasorare ndakwinjira nawe uze kugabanya mbese uze kwihangana ntabwo ari ukugabanya ntabwo abantu ari abakuganira nabo nuko kugira ngo ntabwo ari ubwambere ngane nose ni ubwambere ngane nabushari muri space ari ubwambere niyo miganirire yabo niko baganira none se ujye ugerageza nawe ni ukuvuga ngo uyu ni wa muntu ugenda umufana yashyira comment itari nziza kuri aka ku kintu yashyize kuri platform agahita mutwa kuri nyina ariko nyine urumva n'icyakibazo urumva imiganirire yabo
yaba bapeti nuko baganira ntabwo ari ubwambe no se napfiriki na bitwe mbere yuko ajya kunsora hindirimba akajya kumpangira indirimbo icyo nari ndikubwira rero Godfather bitwe nuko namubwiye ko ntabwo Twitter ari ahantu ntabwo nekeza ko abantu ho kuza gutuka umuntu kuri nyina ibishize ibyisoni nicyo nakubwiraga nyine izi nyagasozi rero kubana kuvuga umuntu navuze ko ntabwo uri umuhanzi kandi kibikora kivuye gukora ubukwe nta muhanzi nta muntu ufite muri public figure ushobora gukoresha ibigambo nk'ibyo gukoresha icyo nari ndikukubwira cyabari zako ibyo nari ndikubwira uburetse gato so rekana nakiranye kino kintu nta kintu mba niri yakunura mu peti ntacyo napfuye na bitya gufura cyigice kibirwa kumenya yuko nyine bo ntibabizi yuko iyo umuntu yamaze kuba ntuza yamaze kuba famous yabaye yamaze kuba umu artist agomba no kugira communication team igomba no kugira gusova image yiwe kuko ibyo ntabwo ari byo baraperi mana mumubazana mu bintu bya protocole abaraperi nta kuva isi yaremwa abaraperi izo protocole muvuga ngo nimba umuntu yabaye umustari ngo agira communication umuraperi yatangiye kikezi nimba umutazeho rap yatangiriye umuraperi yamye yivugira yamye yirwanira yamye atukwa ibi ntabwo ari ibintu bije vuba Godfather get me well hari ikintu mbaza amagambo avuye mu kanwa ka Bushari wayumvise nayumvise Bushari twamubajije ibintu byagenze aravuga ati ni ya defensive mbere yuko mu complaininga just family n'abandi batubanjirije ni bande babonye niba ufollowing a music industry yego nabantu n'abaraperi bo mu bihugu bikomeye nubwo birwanira nubwo bivugira yego don't they respect their managers and also their communications team. Nyine nicyo kibazo dufite. Mbwira manager wa Bushari. Mu izina rye. Nibyo rero nge navuze. No, buretse vivid. Ndakubwiye nge mvuze ikintu ndakubwira ngo ku visi yaremwa y'abaraperi umuraperi ntigeze yemerwa. Ntabwo ari mu Rwanda gusa. Godfather yigeze kuvuga ngo ba Snoop Dogs nabo ntibemerwa bro. Bo barihigira kubera n'umufungo bafite. Bafite ama labels bafite communication bafite labels yes ariko noneho iyo busharaje agatukana ntukamwumve nka Bushari wa 2024 uyu nguye nawe rero nawe uramvanze umbarekezo ntarari gushobotse bajya kuba abaraperi batarabanje kuba abana mu rugo none ni gute ibi ndakubaza bitre iyo avuga cyangwa na Bushari iyo basa gusubiza hano baganira nk'abantu barezwe cyangwa nk'abantu borowe no ariko Godfather nsubiza urahita umanura ndabize ariko wibuke ko bitre afite umugore n'abana rera mu rugo aba bitre nk'umugabo n'umubyeyi hano nawe araza nk'umuraperi yego araza gutuke kuko ntigeze arengerwa kuvaho yagiriye mu njyana nta muntu ugeze amushyigikira ese bankubaze ntabwo ari uko mu rugero kuri Riderman yego Riderman uramubona akoresha ibigambo nk'ibyizi nyagasozi zikoresha ntabwo abikoresha nyine ni ntabwo uretse gato muri hip hop ntabwo yabaye successful no nuko mu Rwanda bamwiyumvamo ubuzima ndakubaza niba ariwe wari kuduha urugero rwa Riderman ko ari umuraperi n'uyu munsi ukomeye ushikamye umuziki wagaburiye ukamugira igitangaza amasaha akaba yarageze kuri byinshi tubona kubera umuziki iyo hip hop uvuga ikamuha icyubahiro ko ataza atuka abantu kuri nyina nkuko abangaba bameze izi ahubwo se yari uburetse gato u Rwanda rwaramwaye diplomate si umuhanzi ari hese ko atagikora se arakora ariko niko nibyo yahisemo uburetse gato Bulldog si umuhanzi si umuraperi ko atisanze muri uyu mwanda nk'uwabantuza nk'uwabana ni nk'uwaba ngaba baza batukana cyangwa bisangiye muri ibyo bigiye bagiye Godfather katujye tubiganira nicyo tuvuga ko uretse gato indangagaciro cyangwa umuntu uwo ari we ntabwo bivuze ngo no ariko subira mu njyana ya rap yisubiyemo Riderman aririmba gospel no Riderman ntabwo yari watangiye rap hera mu njyana ya rap igihe yatangiriye abaraperi nta muntu ku isi wigeze abemera ndakubaza icyo ni ikibazo mugira icyo kibazo tugira ahantu hari ikibazo tugira kumva ko ngo kuko ntuza akagenda akareba wirwanaho bafite defensive mekanisme akayirwanaho mu Rwanda ninde murwiye ko mu Rwanda biterwa n'igihugu reka ubujiji nawe ahangaha uri urikumbera ikizungerezi ntabwo bihuriye
ahantu bihuriye ntabwo ushobora my friend ntabwo ushobora gufata muri Tanzania dufite abarapere yego ba Professor Jay saba rapere iyo aza kugira muri Tanzania akaza kugira discipline hafi ya ntacyo akaza gukora copy paste nk'iya Bruto nk'iya Snoop Dogg ariko abanyarwanda hari bidu genda gakye ariko tumuve genda gakye wivugiramo wavuze ndakureka so nukuvuga ngo mbere yuko ushobora gukora hip hop ariko mbere yuko uyikora ukamanza wigatere y'umuco wawe ya audience ufite ariyo mpamvu ubona Professor J yagiye agakora iyo hip hop akayikora akurikije umuco wiwabo ikamuhira akisanga mu nteko ari umudepite urimo kunyumva bitewe n'ukuntu yaprochinze iyo njyana nimushaka hip hop genda gake aya masaha Vivarde mitio Mike aya masaha Riderman mu Rwanda agiye kwiyamamariza mu nteko ndegereza ko utashidikanya kumutora bitewe n'agaciro afite ntimwamutora cyane aya masaha bushari yajya kwiyamamaza ukamutora why not Riderman yahuye na minister wacha habari zako no Riderman yahuye na minister wajya kureba yahuye na president wa kintu so wajya kureba barasuzanyije ntabwo ntumye mu biro ntega matwi wajya kureba ibyo bintu tutatuvuga nta mushobora gukora iyo njyana utamanje kureba indangagaciro z'igihugu ukomokamo ibindi byo njyana bigaterura biriya byongereza bya Snoop Dogg barangiza bakaza bagahita baterura bakabita bikora copy paste mu kinyarwanda akaza akantu kuri mama hano mwumva nuko wamubaze ko mubagira inama ki mubagira inama ki nk'aba influencer inama nta yindi inama nimwe niyo leta batwara no kubatwari wawa oya mwebwe ntabwo muvuze leta muvuze mwebwe abangaba inama niyo mpamvu arapere bose binjiji bari dedicated idiot nk'abangaba nk'abantu no mbere kubikinjiji nk'aba influencer muhagati muziki mubagirira inama inziri hari nimwe nuko batwari wa nkuko bidetsanzwe ibikora ndi kuvuga aba influencer aba barenze uruhaniro nuko batwari wawa aba influencer mubagirira inama ntabwo uri kunyumva nawe umeze nko mu mwatabi none se aba influencer mutwari wawa mwebwe njewe ntekereza yuko icya mbere bano ba artist generation ya ba Bushari na ba B-Train na bande ntekereza yuko nabo bari mu myaka iri hasi wenda yaba ari yanjye cyangwa yawe nubwo ntazi ukuntu ngadagungana Godfather kuko nkurikije ukuntu ubuga industry n'umusaza iri hasi yawe urabarutaho njewe ntekereza yuko arababyaye ntekereza yuko umuntu yakabagiriye inama ntago wari yo solution wende wawo reka nkubwize ukuri aba barenze uruhaniro abangaba uretse gato abangaba bari ngo iki none se ntago nagiriye bitwe inama mubwira ati ntago byari bikwiye gufata umufana ngo umutuke kuri nyina muri public si inama nari mugiriye mubwira ati ntago byari bikwiye uzi ikintu yakoze yagiye muri studio aragenda ntamo arango ariko urabizi yuko icyo dushatse kuvuga ni iki ngiki ni ukuvuga ngo we sande njye muri kuvuga abangaba dufite abarapere urukumva bize bamenya rap icyo ari cyo barangije bayihuza n'indangagaciro z'ibihugu bakomokamo babaye successful ba Professor Jay twabonye abandi bo muri Kenya ba B-Unit weho urabazi n'abandi twabonye Riderman mu Rwanda namukubwira n'abandi ariko tukagira n'abandi bajye bagaterura copy paste bakaza rera by'ibyo muri Amerika bakaza bagatwa practica nkuko nguko biri bakabishyira mu Kinyarwanda gusa rezidir turazibona rezidir tamose bisangi wawa abangaba nujya kuraba babushari ibindi bibi byababayeho nababajije mbere ko tutangira umuntu wabonye bushari niri yangirwa muhanzi yindi ntashobora kwita umuhanzi njyewe Bitray uwababonye ku kibuga cy'indege bari gutumagura amata bakigera mu Bufaransa ninde ari gutinyuka kohereza umwana ninde ari gutinyuka kohereza umwana wowe hariyo icyo tuvuga ni kimwe niba umuntu ashobora kwesprima ngo agire yakoze ninde niba umuntu ashobora kuza ngo aze avuge ngo ibyavuzwe si byo twebwe byari bimeze ukunuko uyu nguyu ngo niba ari doctor niba iratatu ya doctor mu by'ukuri nayifite akaza we agahita zira muri ya mood ya ngo turwane
adashobora kuza avuga ati okay Godfather reka tuvuge gutya Godfather ni umuhaters ntakunda umuziki arasebya ari gusebya abantu turi kumwe reka mpereze umucyo urubyanzi iri hariya akaza ngasigara mwara ntabikore akaza atukana avuga ko turi kojodera fore tuko pare kama imbecile tu it doesn't work on that way ntabwo ari ukubigenda gupromotinga umuziki abahanzi bo barabizi habaho n'amabifu yo kugira ngo attention iboneke ibi byonyine no muri negativity at least the people on this platform bamenye ko bushari nuriya niriyangirwa muhanzi yindi uriya wundi ntabwo ngenemera ko ari n'umuhanzi by the way ko bari hehe mu Bufaransa tujye gushyigikira bushari kuko ntabwo nekeza ko ari umuntu wava give a credit today only today ntabwo nkumanura ndagusohora so ni ukuvuga ngo bituvuga ko bushari hariya kuko ntabwo ntekereza ko ari umuntu wafata umwana we ngo amwohereze ngo ajye kureba bitre se ninde ni iki ariko bushari wenda abantu bajye kumureba ariko bitre ntabwo ariko bimeze so aba bantu bari bafite gufata uyu mwanya bakaza bakavuga ati no igitaramo cyagenze neza iyo foto twari turi muri ni haso igitaramo cyabaye successful iyo credit bakayihabwa turi kumwe ko yarafashe ijambo suka mu shana sinzi mpamunagwaye ko host buramumanu wese bushari yarazamutse ngo akuvugishe na gende tukavuga iki tugavuga ni kakandi ka bene nganje kari kuvugiramo ariko uyu yavuga nta kibazo nabo kamwe bari kumwe mani bari kumwe na Bitray kandi nakubwiye ngo Bitray muhe credit y'uyu munsi yonyine ushobora kuba manutse gato yafushwa kuba n'abanywa itabinya kunwanya barongowe urumva so ushobotse icyo tuvuga wi turi kumwe urinde ni bushari ntabwo ari ryabandi rindi turi kumwe ni bushari turi kumwe okay ntiwongere kumpereza iyo educated idiot tuvugane nawe nk'umuntu dufana yes busha yes kwa dushobora kubona amakuru atariyo yes ntibikwiye ko ku ruhande rw'abantu bari kuri tele mushobora kudukirarenga mukaduha amakuru ya nyayo oya ariko namwe ikibazo cyanyu nihutira kwita mutangaza amakuru kandi nanone ikindi kosa mwa mwakoze nago muri abantu nyine muri aba professional ku buryo washaka amakuru ushatse amakuru wayabona papa wanjye sibyo amakuru yashatse wayabona uri kubyumva twaje hano mu Bufaransa uri kunyumva neza ndakumva ari twe twizanye ntago ari twe twitumiye kugira ubyemere ambasade zarateranye papa uri kubyumva baraduhamagara baravuga ati abahungu mufite movement nziza nimwe bana muri kwibere muze murye ku munyu nta kibazo sibyo kuba wabona agafoto papa kakahita kagukoroga muri konseri ijana kuki uri gusha ko abasaza ko muvuga ikinyarwanda tukavuga ikinyarwanda umuziki tukaba tuwukorera abanyarwanda uziko mwigiza abakongomani walaye muri gusenya umuziki w'u Rwanda gutya bira mpango wewe wari kubanza ukakurura amakuru sibyo wikigira umuza umumu uwa zalend okay ntabwo ndo umuza rero ndo aba wa zalend oya nibyo reka tuganire urongera kutuganira ku nk'abantu babagabo ntabwongera kugira umuza rero ntabwo turagira ndo umubyeyi okay tugende gakyo ubu nge ndo umu tugende gake sibyo konseri ubu tuvugana sibyo tumaje gukora tumaje gutumika muri konseri eshatu papa wanjye sibyo hariyo bita Theatre de Shayo nago yizi ndayizi icyo kibazo cyanjye ubyumva ndibyo kunshinja ko ntayizi byo kose nyege festival nago yizi nabyo wenda ni isi kibazo cyanjye hakabaho niyo bita Africa Fest yabereye mu mujyi wa Lille iyi yarimo abantu babiri uri kubyumva ni festival ni iyi ni nka expo papa yego ni ibintu byo kumurika aba bantu wenda tubifate ko wenda ni abantu bakunda umuziki muri expo niba uzi neza expo niba ujye uzijyamo haba harimo amastandi menshi papa wanjye sibyo yego yeah bari mama stand match mujye mubanza munakurura so nukuvuga impamvu nyifoto wenda wewe ifoto yagaragaye gutya busha impamvu twabonye ifoto yabaye gutya nuko hano hari muri expo abandi bari mu bibi no nukuvuga ngo ari side event
ako uzi nk'ikintu kibabaje papa wanje none se reba abo bantu sibyo subiza amaso inyuma sabantu none se niba ari nabantu reka tuve kuba ari abantu reka mbabare abo bantu bari papa wanje babari umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi umunani icyenda icumi n'umwe na bine batatu na bane na batanu n'akabebe zominga none unyereka isura uzimo zominga ugereka isura uzimo abo bose baba mu bufaransa bosi wanjye reka ndore bebeni nganje ari muri aba ariko dr nganje ari muri aba ngaba nawe niba busari niba abo bantu abo bantu baje muri sho baje kwihera na betray na nganje abantu cumi na batandatu tubibazize barishyuye rega papa cumi na batandatu barishyuye ntago bakopa hano turi burayi mani ntago bakopa ntago ari ibyo biboro by'ikigali byo mu gisimenti urumva ukore udukubu umuntu papa hano ni burayi uri kubyumva reka tugareke ku kintu kibabaje abafana mu kanya umunyu wanjye bawumozamo akantu ka vizo wavuze akantu ka vizo wavuze kandi ubabaje harimo abatema ibiti harimo abatandi boyi ariko bigomye amafaranga yabo bakishyura baje kureba bushari na kinya trap reka tugaruke ku kantu uvuze mu kanya kababaje abafana bawe hano bushari ufite izina rikomeye ugaragaze tuganire nk'abantu ufite izina papa rirakomeye reka tugende gato iyo ririya jambo uvuze uti Justin family bashatse viza imyaka ingahe uvuze ngo iki wavuze ko